abantu bakora mining ya deep coin banyandikiye bambwira ko nabakorera video y'ukuntu bakora KYC. Ko bakora KYC rero ngira ngo abantu benshi bari bagezemo igihunga, ariko ntago ari ibintu bidasanzwe. Ngira ngo murabona ko nanjye izi mining nizo nkora. Nawe usanzwe ukora mining ushobora kuba ari imwe muri izi, cyangwa harimo iyo udafite uri bunyandikire muri comment ngo link yayo, cyangwa nawe just ukande subscribe kuri channel yacu tujye tuguha andi makuru. Cyo usabwa rero kuba ufite niba mining a deep coin, ntago ufite application yayo kubera ko Google Play yayikuyemo, ariko niba ufitemo wari warigeze kuyimininga, ubu ngubu turabikorera kuri website. Niyo mpamvu uri kubona nakoresheje Google nkasatinga nkandikamo deep coin, ubundi bakangezaho ngomba gukorera ibijyanye byose. Icyo usabwa rero ni ukuba ufite telegram account. Ibindi ni step by step. No kuvuga icya mbere, ubanza kumenya ko iyi KYC ugiye gukora aribuze kuba warigeze gukora icyo bita bind, guhuza ntuza account yawe na kaka robot ko kuri Telegram, sibyo? Then ukaba ushobora kuba wagira waramaze guhuza. Yes, waramaze kugahuza. Noneho uburyo bwo guhuza rero iyo bind, niba utarabikora nibyo uri buhereho mbere yo gukora KYC, kubera ko n'ubundi process ni imwe. Uraza hano muri menu, nandi mo nshaka akantu ngenda nkoresha mbereka, ariko ndabona bitakatari bukunde. Uraza hano muri menu, urahabona umanuke hasi, hano handitse GPT DP, ariho ukanda, cyangwa se GPT Intelligent NLP Network, ariho ukanda. Ndavuga mbere yuko ukora KYC, yaba byibura wanahanyura warayikoze kugira ngo bize kukorohera, kuko iyo utabikoze KYC ba fail. Okay, noneho inumara kugera mu imbere, urakanda hano copy kano gakode, ugakoreho copy. Numara kugakoraho copy, umanuko click hano kuri click to go. Ahanga click to go, ndikubasomera ni mugera muri ntuza Telegram cyangwa muri account zanyu muraba mubibona. Na akantu kagafresh nagomba gukoresha nakabuze. Okay, hano kanda kuri click to go, barakwerekeza kuri Telegram. Niba kwerekeza kuri Telegram, nababwiye kugomba kuba ufite Telegram nyine inisanzwe. Numara kugera kuri Telegram, wazanye ka gakode ka bind, urakanda utsindagiye kazemo, ugakandaho paste, uhita ukanda ugasendinga kuri iyi Telegram bot. Ye ntago biri bukunde kubera ko ngiye kubera ko namaze kubikora, ntago ndi bubone igisubizo. Nyine barambwira ngo bear bind fail. Numara gukora bind imaze kuba success, uragaruka muri deep coin application yawe, noneho ongera usubire kuri home. Numara gusubira kuri home, ubwo noneho uraba ugiye gutangira gukora ya KYC. KYC urabona ko kuri home screen ariyo bari guhanda kukwereka. Hano hejuru handitse ngo KYC has been activated and airdrop reward has been reduced. So urahita ukirika hano kuri click to go. Urabona ko numara gukora KYC mining irahita ihagarara, sibyo? Noneho kandi n'uyu niyo utayikora, urabona ko mining yamanutse. Wamaze kugera handi imbere twabonye kuri click to go ya KYC, naho harimo kano gakode, uraza ugakandeho gaselectinge. Umara gaselectinga ukande kuri copy, nurangiza ujye hano click to go.
nako karakwerekeza kuri Telegram. Karita kajya muri ya Telegram twakozemo bind. Sibyo, urabona ko hano bind failed ni ya bind twakoze. Uragaruka noneho upastinge ka code kandi. Sibyo. Urabona ko ntwasobambwa this account has been bound this Telegram. KYC success, your account has been passed KYC. Noneho bahita bananyereka email na balance y'izo mfite na code yanjye. Urabona rero ko hano KYC yamaze kuba successful. Nimara kuba successful ntago biri bube birangiye. Icyo uri bwongereho no gukora staking. Nuko ngo KYC nimara kuba successful, hano imbere twajyaga dusanga handitseho airdrop, turasanga handitseho pledge mining nka kuno hano handitse. Ino pledge mining rero bivuze ngo nuko zistakinga, nuko buzisiza ahantu ariko ziri kunguka. Uramara gukora KYC ugaruke ukore staking, cyangwa se nzabakorera kandi ka video ka staking. Thank you so much. Hasta la vista.